Alright, inshuti zanjye rero nkuko musanzwe mubizi ni wa mutaramu wanyu wihanganye Jean Paul cyangwa se UJ cyangwa se umwite ishiraniro so ni umwagiteri mukuru cyane kabisa iyo filime wayisanga kuri channel yitwa Igihembo TV. So uyu munsi rero nifuje kubereka abakinnyi bakina iyo filime yitwa Ishiraniro twahera ku mugabo witwa Byensira birumvikana ni Mr. Padiri ubimerita birimo neza ahubwo mwese mujye ku Gihembo TV mukore subscribe mukore view mbese views ziboneke like kira kitu kabisa ubundi dukomeze tubane umunsi kuwundi filime murebe ibintu byiza tubategurira yes urakoze cyane kabisa Padiri arakoze kubitugeza yitwa Padiri muri filime yitwa Ishiraniro kabisa iyo ngiyo muri kubona kwagiye n'umugabo witwa murakoze cyane nari kwajure bifase funyana no rwembe gashyene batubwira kwizirika imikandara mu gihe cyo mu ngendo zo mu kirere nkibaza izo ndege zo bazirizirika kuki ugende mukore subscribe kuri yo ntuze cyane Igihembo TV yuhu nta yuhuhu nta buzima nta subscribe nta nyungu aki right mwamubonye rero bamwita Mr. Gashende nawe niko yitwa mwishiraniro so tubafitiye n'undi mutaramu hano bakwita yeah all right is a kiki ariko nyine mwishiraniro filme dukina ibintu bitandukanye ni Mr. Sarigoma ariko ese ubu nzagumya mbese Sarigoma imbere y'amaso y'abapipome humura humura turacyahari kiki brown Sarigoma ariko sha barababeshye barabashutse sha kuza yanjye ya orunu turadio munsi ho none umaze kwisumbukuruza sha isari yuti mbafite hasi koko ushobora kuba uri kombe meriwe so dufite muramubona Gashende n'umunyakavuyo n'ubundi nk'uko bisanzwe musanzwe mu munsi so tubafitiye abantu benshi cyane bagiye batandukanye kabisa ye baba we nakamushasha nakamucyagara nyonene nyonez Nyuanes? Nyuanene? Nakamchega? Ye baba we! Tu seke zoche! Nu seke! Uyu munsi! Nejo! Nejo u! Tu seke! Ye baba we kawa usije akwa usije ubwo ni wasi kabaye kabaye tout ce que je sais muno esa ftinyogoye buri nyogoye afite nyogoye Na uskiete, afite uskiete bwe mu masi mu masi tu ce que je sais de quoi oui kabaye kabaye nukuri inshuti zanjye rwose uyu mama harya bakwita ngo iki mwishiraniro Iribagiza afaga cyane ariko bakunda. Iribagiza muramuzi kabisa n'umwagiteri mwiza ni rutwitsi muramuzi. So tubafitiye n'abandi bantu bagiye batandukanye n'ukuri kabisa ndabakunda cyane. Mwebwe mukomeje gukurikirana kino kiganiro live kiri gutambuka kuri Igihembo TV n'ukuri tubafitiye n'abandi bakobwa beza cyane. Aba misi beza cyane kabisa bakwita yitwa nice muri film nice muri film yes hari n'abantu baba bashaka kumenya umuntu mu buzima busanzwe uko yitwa ubishatse wabibwira ntacyo
mu buzima usanzwe nitwa niyo buhungiro Marie Chantal ndumva ari byo uri mwe yes oh yes cyose zanje n'ukuri ndabakunda cyane kabisa n'ukuri nkomeje kubashimira wowe nkushimira cyane wowe ukomeje gukanda subscribe share and like comment n'ukuri tubafitiye abantu benshi bagiye batandukanye umugabo bamwita Mr. Gatare nk'isanzwe Gatare bakabisa kuva mwishiraniro nge nitwa Mr. Gatare ninjye mubona impande n'impande nge ntaracara kunkunya kuvumbuga nkoranyambaga nta kibazo kabisa gusa ushaka kugira ngo umenye ibikurikiye kanda share comment like ugiye kuri Igihembo TV ubonda sero urabona ibyo twaguteguriye byinshi kandi byiza ariko ngo usangize na bene wange ariko ngo ufite n'umugore wawe mwiza cyane mu kagatare uyu munsi nago yaje basanzwe bamwita nde mu buzima mwiza ariko mugwere inzu ubundi ni mu kagatare umugore wawe yitwa mu kagatare kubera ko n'umugore wanjye nkunda cyane ariko izina mu kagatare abantu bajya baryibazaho kenshi ukumva mbese nk'umuntu avuze mu kagatare bakabifata nk'igishego so nshuti zanje izina mukagatare ntago ari izina ry'igishego ahubwo ni izina umugabo umugore abasangiye n'umugabo so akitwa nde ubundi izina yitwa Alphonsina ariko ubundi kubera mfite mukagatare kubera ko ari umugore wanjye kubera ko ari umugore wa gatare umugore wa gatare yes niyo mpamvu ntimuzagira ikibazo ngo mu uge byinshi naho ngaho biri naha ubivuze neza cyane n'ukuri kabisa n'ukuri yes nshuti zanje rero tubafitiye n'undi muntu bamwita Mister Gihanga reka jyewe reka mbanze nsuhuza abafana bankurikira umunsi ku munsi mwese ndabasuje mu izina rya Yesu barimo hariya banywere rwose nta kibazo amazina yanjye nitwa Nsengiyumva Vedasi ariko mwishiraniro nkitwa Mr. Gihangara umwana wavomye ikiziba. Mr. Gihangara. Yes. Gihangara ni umuntu w'umutaramu kabisa. Ni umuntu ukunda gukina ibintu benshi hari abantu bamufata nk'umuntu nyine ubutuzuye bitewe n'ibintu aba akora. Ariko ni ukuri Gihangara ni umusimati kabisa. Ni umumista umeze fresh. Yes. Nubwo mbikina biriya bintu mba ngira ngo nkimushimishe abantu. Fana banje ntago biriya bintu bikora ku mutima wanjye nge ndumwana mwiza cyane witonda cyane murakoze cyane okay bye bye kanu kanyewe barawe amazina yanjye nitwa Dusabe Hamdun ariko muri filime nkaba nkina ndumusaza sinamenye umusaza Saza sinamenye. Hey. Muri filime muzajya mbona kenshi cyane nyina ndi umusaza kandi nu mukomeze mukande kakazogera. Kakazogera ku Gihembo TV. Gihembo TV ni musacinga. Musacinga Gihembo TV. Aba bantu bareke Gihembo TV tukinywera inza. Ariko ukunda kunywa. Ukunda kunywa akabikaremenya ntambwe igira umushumba like turazikeneye comment kugira ngo nawe tubashe kubona ko mudukurikiye kandi mwishimye natwe tuba dukeneye kubashimisha kandi n'ukuri n'ukuri turabishimira yes ariko ese wenda nk'abantu mujye mubasha kutureba ese mwajya mutubwira muti ibintu byacu birajya mbere ariko nabyo cyane dukeneye kugira ngo izo comment kugira ngo mujye mubasha no kudukebura murakoze umeze mugubwe neza subscribe share and like comment yes uri umucuranzi yifatoye uri umucuranzi indwara yetaje twaje kundwa yetaje akakabuti ka introduction light introduction ufite gitagute subscribe share like comment kugihembo TV